yego batari basanzwemo ariko tubazi ariko bashya mu mwambaro wa Arsenal yego abo bakinnyi baba barimo abakinnyi babiri bakina mu busatirize imbere uwo ku ruhande n'uwataka abo bakinnyi kandi bakuyongeramo umukinnyi ukina hagati mu kibuga ubundi ahandi ni umutaliyani nabonye byatangiye kugora na umutaliyani afite konta rimeze nk'iy'abakinnyi b'abarundi aragakipe ko mu bwiza kitambitsemo Rafioli uwitwa Karafioli uwitwa Karafioli rwose kandi arisa nanoza amafaranga itanga ntago ushaka kubona ayishyiramo indezo kandi yibwiye kuyongeraho babaje wenga bati wenga nibyo tumaze kumvikana wenga ntacyo wakongeraho ati no kuri kw'Imana niba mushaka kongera amafaranga ipaundiri rimwe rwose ndabirenzaho ni wamaje kongera agora mu jumari wayongeye akora kazabaze we ni paundiri rimwe waryongera uri kugura dodo wowe muri kugura ibintu ariko mu miliyoni bamwagisabye kongera isi rero ntago ikigura abantu bakoresha ukuri wajya hano umuntu iyo bavuga ati urongeraho miliyoni zingahe ntibavuga ati urongeraho iki yongeraho rimwe ipaundi ry'iki bahera kuri iki se babara Kwinjira rero muri risoko ryo mu ikipe ya Arsenal risoko ririho ririmo kugaragaraho umukinnyi w'umunyahongiriya ukina satira yitwa Victor Einar Joker cyangwa se Joker cyangwa se Jokalas cyangwa se Joker ya Jokeres ntabiriho inyagatare tumwita Jokalas nyine wabo wa George na ba Jennifer ni Jokalas ni Joker Wati nyagatare tumwita Jokalas. Ni wabo wabaje ni fana abaje. Victor Joker akaba ari umusoro ukomoka mu gihugu cya Hongiri. Uyu munyakire no huko. Eh? Akomoka muri Hongiriya. Kavukire ni muri Hongiri. Uyu musore akaba afite ubwene gihugu bumeze nk'ubwa Yanu Zaji ngo ni umunya Sweden, ni umunya Hongiri yano bini byinshi cyane. Ngo nyagira kurungo sinzi ngo yabaye ngo hana agakinira Sweden ariko. Agakinira ikipe y'igihugu ya Sweden. Yego. Ariko ubundi kavukireye avuka muri Hongiri. Ni havuka. Mu mwataka w'imibare. Ibihugu afite wenda bigera nko muri 4 by'amavuko. Ni umusore ufite imyaka yavutse mu gihe cyo 1989. 1998 sorry. Jimicho 1998. Vincenza. Arakuze. Arakuze ugereranyije na Mari ariko nta kuzu ugereranyije na Gabriel Jesus. Arakuze ugereranyije na Mini ya Mari ariko kuri Gabriel Jesus na ba Kai Nurungana. Uyu rutayizamu bihagaze bite ari mu ikipe ya Sporting Club ya Sporting mu gihugu cya Portugal. Yego no mwaka amaze y'umwaka uko yabanje muri no equipe ya Coventry yabaye mu Bwongereza muri Coventry yabaye no muri ntuza muri Brighton no Valbia yabayemo nayo yego no mwataka w'imibare mwataka ufite imibare pe ufite imibare mwataka utsinda aba muri equipe nationale ya Joker wamubonye camarade biragorana kinyinyi birasaba kwandika kwandika nabira bintu birimo za ezi ikoreye utubuye n'izindi zimeze gutyo birasaba kwa kugikinyi Joker ishakisho bita Joker tu Victor Joker akabari umusore wabaye muri mu Bwongereza mu ikipe ya Coventry imbere ukajya mu ikipe ya Sporting Club de Portugal umwataka navuga ko ugendeye ku mibare numwe mu beza bari ku isi bafite imibare myiza yego afite imibare myiza afite imibare bitego 29 mu kino 33 Numba ni hafi maximum. Maximize igitego hafi kuri buri mukino. Mukino 33 bitego 29. Yego. Karabitsinze. Ko burya abantu se baba. Assist 10 kose kuzikuraho. Kuzibana. Oya ni mumbwire imibare yose. Ubwo ni uruhare rw'ibitego 44. 43 mu mikino 20 mu mikino. Oya, uruhare rw'ibitego 39 mu mikino 33 muri shampiyona. Wajya muri Europa League yakinye imikino 9 atsinda ibitego 5 atanga assist 2. Muri mu gikombe cy'igihugu yakinye imikino 2 atsinda ibitego 3 nta assist yatanze. Yitwa Victor Jokeles. Umwaka ushize w'imikino uteranyije byose. Yaba ubwo uteranyije byose yaba ari imikino 44 ibitego 38 assist 12 bize ngo yari imikino 44 uruhare rw'ibitego 42 kuva mu mwaka wa 2019 akiniye Sweden imikino 20 amaze kuyitsindira ibitego 6
ariko akaba arakine n'ibyiciro by'abato cy'abatarengeje imyaka 19 gikemye ikintu 18 n'ibitego 10 icy'abatarengeje imyaka 21 yakimazemo umwaka umwe gusa ahakina imikino 8 atsinda ibitego 2 ahora atsinda oya azi gutsinda ni goal scorer wenda ikintu umuntu yatangira gushidikanyaho n'uruhe rwegatsindaho uko nibyo ntagari wenyine wavuye muri champion ya Portugal yagera muri champion ya Bwongereza ntibikunde ariko no mu goal scorer numwe mu bakinyi kabisa bazi gutsinda na ni imikino itegura igikombe cy'Uburayi umukino yakinye Sweden yabashe kugutsina kuko Sweden ntago yabonye qualification y'igikombe cy'Uburayi no umukinyi ufite igihagararo muremure ufite igihagararo ufite imbaraga z'umubiri kuko yabaye no muri bibyiciro byasi byo muri champion ya Bwongereza muri Premiership yaburi yakinye bure Brighton ukakina muri za Swansea ugakina muri za Coventry City ubwongereza agatuza ubukazi ubagafite na Premier League n'ubwongereza ubuzima bwabo buhazi ikindi buri ya Beni hari byiciro bigora yego icyo cyaka cyo mwongereza icyo cyaka cyo mu Budage biragora pe burayi bwose icyiciro cyaka bicyo mu Bwongereza icyiciro cyakora cyo mu Budage biri mu byiciro bigora bigora ku buryo uvuga se ko umukinnyi buri yabakomeye cyangwa n'ikimenyimenye ashobora aba ayazamutse mu cyiciro cy'ambere akabasha gukina aba ari ku rwego n'ikimenyimenye nk'ino yiro irangiye iriziko ino yiro irangiye championship yari yakane mu gutanga abakinnyi menshi muri yero championship yabungereza cyo cyakari mu Bwongereza muri bya bihugu ariko bitigeze bibasha gukina imikino ine mu irushanwa byibura we ino yirirangiye kwa kuna tonika ama shampira tanda wa chinyibenshi yego ndabyumva premier league yabura kumukinyungu nguza wa chinyijana ya tanda wa chinyungu chana ni chendo yego champion chipa tanda wa chinyungu tanda wa rindu mubihe bihugu mubihugu bitanuka nyingi jyose portugal ya rarimu ya sako tukwa mutu kwa shaki mufaransa ya rarimu anyuma utariani ya rarimu ichi chile chaba anuza ichi chile chaba daji chari mubija tanda wa nubishu kuchile chaba daji charu shaka ububiriji shampira ubiriji utanga wa chinyibenshi muri yero yego urumva rero hari urwego burimo urimo gukina kuko uyu musore iyi mibare afite muri Sport Club de Portugal na kazi gakomeye n'undi rakoze umwaka umwe gusa muri Coventry City mu gice cya kabiri mu Bwongereza ya Coventry akinye kimwe cya kabiri na Manchester United yego uriya niyo yari yabanje gukina mu mwaka w'abanje Coventry City ayivamo agera muri Portugal umwaka umwe dore mibare akoze none yamaragaruka ashaka ni ikipe ishaka igikombe cya champion ekipe ya Arsenal hari cyo kwibaza umuntu aba yibaza ngo se kuko nabonye arukuntu umukinnyi ikipe murambagiza tugahita tumwakira koko yokere ari kuri urugo rwego tutabeshyanye avuye gutwara igikombe cya champion muri Portugal ariko yari ikintu kimwe mbona kuri iri soko rya barutayizamu ubundi buriya rutayizamu uherekejwe n'imibare uretse kuba mutega iminsi kuko nubundi nyine ntago wakompara ngo yarari mu ikipe ya Sporting Club Lisbon nse wa mbere wavuye muri championa iki ya Portugal ngaze mu Bwongereza harawo bikunda nabo byanga ariko uyu musore akoze imibare idasanzwe ya mibare twakwibaza ngo nuko icyo mukinyi menye nkingi yagonye mu ikipe ntoya kandi amakipe manini akeneye abataka uyu ni umusore uretse na Arsenal zaravuzwe Liverpool iravuga mana igenda ivugwamo mu buryo butandukanye ko n'amakipe yose twabona akeneye abataka iyo Crystal Palace bikaba kwaciye mu Bwongereza ntitubashe kumubona neza yego arangwa mu byiciro byo hasi ko turi kubara wa Watkins nabo baravuye hasi ngo baza muri Aston Villa kubera iki tutamubonye akoze ya mibare ekipe yose imuguze ubuyobozi bwagira uko bidefenda iyo transfer imibare yamushyigikira akabikindi cyo kuvuga ngo azaza ahabwe icyo gihe cyo kuba yakora ibyo bindi bitandukanye ko numukinnyi ubona ko ni imyaka 26 arasinya nayo yakontraye tuvuga ngo yakontraye y'ubwiza bwa kariyeri niyo vuga ngo niyo kontra igiye kuba kuza hagara kariyeri yange yose uvuga ngo nasinye kontra nziza nawe araza kujya kureba ekipe nayo nziza iyi mibare akoze ntago haranda yikoze muri mwaka w'imikino kaye dufite mwaka ushize twavuga ngo ni harande na Kodiga Cup bakoraga imibare myiza Kodiga Cup yese abone ikipe ari muri Liverpool ubu ngubu nago mwaka rero uko imibare nkingi iyo ngiye ngo raza kuba mu ikipe rwego nkuru ngo uyu musore afite imibare imuvugira kabone niyo yaba ari zindi nenge baba baramubonye ho zindi muri yo bugiye butandukanye ariko umushobora kuba atsinda ibitego 29 assist 10 muri champion y'igihugu wa Portugal tuzi ko n'uri sanswe gwisha abakinnyi n'ubundi tuzi ko ari championa icuruza abakinnyi mu yandi ma championa ari imbere yayo makuru abisobanuye ko umuntu agomba gusohoka muri yo championa akagenda ahubwo birahita bibe ikibazo kuvuga ngo agiye kujya muri ekipe ifite intego zimeze zite Arsenal na Arsenal tubona mu ishusho kuvuga ngo mwaka utaha
ni pressure yo gutwara igikombe ko byanyenda kose cyane cyane ko nabo muri trust process yabo bavuze ko igomba gutanga umusaruro 2024 2025 yego ibyo ngo bakita byambika igitutu umuntu wese ugiye kwinjira kuri post twabonaga ko bakereyeho umukinnyi ko byanyenda kose rutahizamo yego iyo Chris akaba ari umuntu adonjye akagwa akibaza se iyo Chris koko niwe wari ngombwa niwe warukwiye muri post wara mu yindi mibare twavuga ngo hari Ivan Toney menyeresha ibari kamuherekeza umuntu ibari kamuherekeza umuntu agashidikanya ko ari ubwambira yikoze nkiyo ngo yibitangaza abona akatije kuza bavuga ngo ara Arsenal yifuzaga Ivan Toney ku meza hari aho bakinyi batandukanye barimo ba Watkins byashoka amatransferi wa pushinze kuko ni umusore bivuga ko transferi zafata hagati ya miliyoni 80 n'ijana z'amayero nizajya munsi yayo ngayo vita yo Chris ukareba Ivan Toney uri ku isoko ashoboka ukareba abo ba Vita Osimhen bishoboka nako bava bagurishwa no byamaze gutangaza ko abakinyi bo ikipe yazi Serie A yamugura ukata kubera iki yo Chris ariyo winjiyemo uyu ni umusore iyi mibara koze kwa Arsenal nicyo bari bakeneye ubona ko bishobora kuba byakunda narebye ntaga imikino nyinshi yo muri Portugal ni imwe n'imwe ku mugabane w'Uburayi na highlights zina giye mbona yifitemo cyakina Arsenal twabona akikene wa mukinyi ni wo rutahizamo kabari imbere wa mukinyi ujya kuje na defense ya adversaire yego ibitego muri ibitego byinshi yatsinze n'ibyo yatsinze ahagaze muri box cyaje kuvuga ngo tapping ibitego by'imitwe byandisa ko rutahizamo abari muri box ari cyo kintu n'abafana benshi Arsenal bavuga ngo Ivan Toney tumubonye muri icyo kintu ya profile yadufasha cyo kimwe na Victor Osimhen kuvuga ngo Arsenal bitewe na kapiteni wayo Odegaard ifite babuka isoka na ba Martinelli na ba Trossard yewe bashobora kuba bakora ubwo buryo bwinshi bwo baremera rutahizamu buryo ko yatsinda igitego uwo muntu ashobora kuza ko yafitinga muri ubwo buryo yo Chris ako kabana ko aragafite ibi ni bikomeza kugaragaza ko koko Arsenal inyotewe no kuba yabona rutahizamu utari Kai Havertz yego ariko uyu musore Joka aje nyuma yuko haje ikintu cya Benjamin Sesko Sesko bigasa nkaho ekipe bivuyemo ikamwongera amasezerano kandi nawe ni rutahizamu haje undi wa kabiri bivuze ko ya Arsenal iri bize gushaka rutahizamu yego Arsenal yabize ikeneye rutahizamu kuko ijya no kugura na Kai ntago yigeze ntago yari izi neza ko ari profile bamukeneye kuko n'ujya akora n'imikino ye ya mbere akina ikipe ya Arsenal ntago yakinaga kuri la poste y'imbere nka rutahizamu ikintu kimwe gihari ku ikipe ya ikipe ya Arsenal ibitego yarabitsinze umwaka ushize ariko Arsenal muri gahunda yo gushaka igikombe cya shampiyona cyangwa ikindi gikombe gikomeye cyose barabizi ko ibyo wapanga byose bara mu mupira w'amaguru ubukeneye umuntu typique w'uwo mwanya Victor Jokers no umwe mu basore navuga ko ba nemera no kwicarana akabanza akareba ibyo kayakina muri gahunda ya Arsenal muri mu kujya gushaka umukinnyi ku isoko barabizi ko abakinnyi barahari bashobora kuza kuvuga ngo Arsenal iguze umuntu permanent starter cyangwa umukinnyi uje gutangira bitakwitwa gutangira bikabyitwa flop ariko uyu nguyu ashobora kuba yaza nk'umukinnyi wamenyereza Premier League ukagenda umuha iminota ku yindi kugeza igihe ashobora kuba yaza akaguprova nk'uko William Saliba yarahari aje bakabunga tugomba gutegereza kugeza igihe uzaprovira ko ugomba kubura umukinnyi ubanza mu kibuga akabikora kuko akaba umudefanseri mwiza uyu nguyu mu gihe kaya hari muri izo dute zose tuvuga se kari ubwa mbere abikoze kari ubwa mbere agiye gukina kuri Evo navuga nini kuruta iyo izindi zose yigeze akinaho ibyo byose ni ibyo kuvuga ngo kaya yabakina uyu nguyu agagenda amenyera gake gake nicyo kintu mbona ku ikipe ya Arsenal irabizi ko ikeneye rutahizamu kuko bura ushobora gutsinda ibitego n'iby'120 cyangwa ugatsinda ibyo bitego 90 muri sezo ariko igihe kikagira ugashaka kimwe kwa Aston Villa ukakibura niho handi Man City ushobora gukina iminota 90 ubona irushwa ikipe yayikaniye mu buryo bushoboka haranda agatsinda kimwe from Norwich uzenda udashobora gutekereza ko cyavu ibyo ni bya bitego bitsindwa na wa rutahizamu ufitemo icyo kintu cyo kuba ari rutahizamu koko ku ikipe rero ya Arsenal uyu ni umukinnyi yajyaho ibizi neza ko bitanakunze nta muntu ahitera amabuye kuko ni umukinnyi avuga ko utari waprova ngo avuge ngo ni wa mukinnyi nguraza ngo niba aje afite icyo gitutu cyo kubanga abanza mu kibuga cyangwa iki bakaba bavuga ati Kai yamufasha kureba ikibuga yajyamo mu gihe abikoze neza akaba yafata uwo mwanya kuko buri mukinnyi utsinda ibitego 40 mu mwaka w'imikino aba ari umukinnyi ufite icyo yifitemo kandi Arsenal
ifite ubushobozi bwo guprovidinga rutayizamu wese ufite izo skills zo gutsinda akaba yatanga umusoro mu rugo rugendo bari mu rugo gushaka. Njyewe mbona ni profile Arsenal ikeneye kuko Arsenal ifite abakinnyi bashobora gukina byose bishoboka ariko ari profile tarifite. Profile yabuze muri Jesus na muri Gabriel Jesus. Profile yabuze mu mikurire n'imitekerereze n'imigirire ya Nketia. Profile itarimo ibona muri Kai neza nkuko ibyifuza. Kuko nubwo Sky arimo gukina nka striker ariko twese turabizi neza yuko arimo kubiremwamo ariko si striker neza nubwo nta kosa ridasanzwe arakora ryanye n'uramwanya rero bakifuza ubona umuntu wa muntu ufite za skills noneho zanyaza eske mu gihe cyose tubona ko noneho dukeneye wa muntu ushobora gudutsira igitego mu buryo bwe yego twamutunga yo profile twayitunga muri ikipe yacu yego nibaza kane impamvu profile bari bayifite ariko bayifite ariko urwego rwaho bageze ukarasana ari irebye buri mwaka umwaka ku mwaka hari ikintu kura hari urwego ivaye ijya ku rundi urwego rero nangahiriwe naga urwego rwo guha rwo gukomeza kubeshya Nketi n'ugira ngo ikome no gukomeza kubeshya kwa Nketi imyaka ishize ari ibiri barabeshya na bombe ahise narigize ku rwego rw'uko itunga wa muntu uri ku rwego rwo kuza gutanga umusaruro ahi ukeneye nawe kandi agakora ikibi kuko gukira muri Arsenal kuri basore ba Yokles cyambere cyo kugihugu cye ni byiza igihugu cyongeye kugira rutazamu ufatika uwo baherukagaho make wari class y'amakipe makuru kuko Sweden si igihugu gikona kugira abantu ba class y'amakipe makuru cyane nubwo ari igihugu cy'umupira urege rutazamu aherukagaho wa makipe akomeye ni Rizira 5 niyo bavuga muri Mirase Man U Mirase Paris Saint-Germain Inter de Milan Barcelona Juventus urumva ko class ahora gagenda ari wenyine urumva ko ahora kuri muri class ya mbere so bari bakeneye undi muntu nanone eske aya mahirwe yo class yayitesha ko agiye muri class ya mbere ko arabuvuye muri class twakita nk'iya gatatu asimbutse agiye muri class twageza twavuga ko irimo kugera muri class ya mbere sana rubutuvugana imaze kuza amakipe akomeye yifuza gutwara byinshi unarebiye kuri imyaka ibiri ishize ukara ko iramukeneye cyane kuri ya profile twagarukaga ugendeye ku mibare ye ngira ngo twanamubonye muri mu bikino ku magana n'uburayi umwaka uburyo akina na muntu ngira nabonye ko Arsenal ikeneye cyane cyane profile afite kuri Arteta ni n'umwataka ikindi cya kabiri Ben turagaruka kuri buryo bwa financially si umwataka uzagurwa miliyoni ijana nk'izo wajya kugura Juan Newcastle yego Ariko ubwo ni 180 ariko ntago zakunda na instrument uburyo bakwishyura bitandukanye nuko bajya bawajyana amafaranga kwa Newcastle bajyana amafaranga kwa Brighton kwa Brentford sorry cyangwa se kujya kugura yo Victor Osimhen uyu munsi amasaro mu mugogereza ari nk'ikipe ngo yageze mufite yari yose nabi yari yimanuka ni ryita ni jana zuzi je ndi kumera yakoze ariko aracyari muri champion muri Portugal ikindi cyakabiri burangarita tabayabaza akavuga ati ahana nyuze aje muri Portugal atakuri imibare ariko nago urwongereza ruramushyiramo mwijambo ringo kuri umusore akuri muri development y'abongereza we n'umukopine we banabana barakuranye bavanye wabo muri Sweden ari bato baraza barwana muri Brighton y'abato urumva rero n'umwana umeze nkawe kuri muri formation z'abongereza ibyo bintu by'igihugu n'umuco arabizi yego ko yatanga umusaruro nago bisa nabo byagorana rero ubwo n'umwanya wa Arsenal n'ababosi bo kubiganira kuko rutazamu we navuga ko barasa nkaho baba bamubonye ibyo ni ibiri kuvugwa ku isoko dutegereje kureba uko Arsenal iri kuribuze kuryitwaraho Arsenal kandi ni mu gihugu cya Espagne gushaka abakinnyi babiri barimo umukinnyi ukina hagati mu kibuga asanzwe akina mu ikipe ya Real Sociedad Mike Merino guzubumendo na servuye mu Martinez ubimendo yabikimukeneye se yanasiru mubona se Kwa kwa twa hari gira ngo muri profile hani ngo twa zubumende yakunze kugarukamo cyane kubera hariya kwa Thomas Partey ubwo ni na Arsenal yabigiye gushiftinga bigasaho ni yemera ko dikarana zaba umuntu uhagarara inyuma hariya cyane agashina sisi aba yirumye murizo ufite Dikran forget about Zubimendi nyine ubwo urumva ko ni Dikran bategeza ko kuko Zubimendi we niwe nubundi twakwita kare tipe kare 6 yego nubanga rero nangaha Arsenal ishobora kwivuza toke Dikran ushingano za 6 zazikora ibyo kuvuga ngo giye box forget Mike Merino nuza kina box ubundi ari kubundi Dikran Rice akwiriye kuba akina nimero 6 ibindi ni ubwo rero ubwo Arsenal yabitekereje muri ubwo buryo kuko cyaje bajya kuri Zubimendi bafite bavuga ati Partey ubuzima bwe buragoye dukeneye umuntu uzakaba hariya ku buryo
uyu musore twa Declan twamurekeye muri ino profile mu kwambara nshya yo gukina nka box box. Yego. Ariko urumvira mu shift tukajya muri Mike Merino it means iko noneho yabivuze ngo Arteta afashe umwanzuro uko Declan agomba kuzahagara imbere ba defenseri kuko azabazanya box box igezweho witwa Mike Merino. Ariko none akarasa akamera nk'ushaka kurasa inyone byiri cyarimwe kuko uyu musore twa Mike Merino uretse iyo box box akina neza nawo profile ye ariko nanone ni inyuma kuri 16 amwe twita kuri 16 nafite ubushobozi bwo kongera kahakina kandi neza. Merino urabona ko muri Arteta abameze nk'urimo gusa nabwo usibye ko nubundi uyu munsi uramutse ugiye kugura umukinnyi ukazana umukinnyi gusa uzakina position imwe cyangwa yavunanye atari umukinnyi uzaguha ubundi buryo ashobora kugufashamo OKU biragoye baba wihenze aba scoutinze nabi muri iminsi irimo biragorana cyo nabakinnyi nabo nabari kwiga umupira ubu ngubu nabakiri bato bari kwiga umupira ubu ngubu mube maso wige gukina mu izamu wige kudefanda nimero 5 woge kurufunga uruhande rwe ube nka Gigi ya wenda nurugero urabona nk'ubu Carafioli ube nka Gigi ya Gigi urabona nka Carafioli arimo arashaka muri profile mu central defense ariko mu myaka ibiri ishize ntabwo ari mu central defense. Okay. Biracyava mu mutima wowe ukoresha momo iki nicyo gihe cyawe cyo kugafata ibihembo bishimishije biragutegereje genda mu muri igitangaza si ugukoresha momo gusa umudi n'umumiliyoneri ubu rwose ndikiga kubishinga igihe itandukanye kubigeraho biroroshye ishyura kuri momo pay kenshi gashoboka amafaranga ari hejuru y'ibihumbi 4 cyangwa ugura amayinite kuri momo bikongerera amahirwe yo gutsindira ibihembo bitandukanye yewe ari ibihembo bya buri cyumweru birimo kashi televiziyo moto amatike yo guhaha amatike y'indege smartphone ndetse n'imodoka cya Volkswagen T-Cross wikwisondeka ishyura kuri momo pay kenshi gashoboka cyangwa ugura amayinite kuri momo maze utsindire ibihembo by'akataraboneka buri cyumweru kanda akanyenyeri 182 akanyenyeri 16 urwego winjire muri promosiyo ya biva momo tima ku buntu amategeko n'amabwiriza birakurikizwa. Kwari kuri uyu musore twa Mike Merino ni muri wowe wenda kubwiraga na Arsenal noneho yaba ivuze ati reka turebe profile yindi Declan agome mu yo twategeza ko twamuguriye kuko nibaza ko bagura Declan bari bamugurira profile bijyanye n'ubuzima ngira ngo hari bwi musore twa Thomas Partey hanyuma kai harvest aza muri profile ya mugenzi wari wagiye witwa Granit asa nayo rero naho Arsenal yabivuze ngo no ntago twanaga ari ngombwa twamaze kubona ko arugwego n'umuntu ariho Mike Merino kare guko Mike Merino none ari muri baba central back ana yimini baba central midfielder bakinishwa ku rukimoso hakumwe kwa Granit Xhaka none we navuga ngo ni nko gushaka profile Granit nyayo ino musoro nafasha mu bigendanye no kuri mu buryo uko babitego byaboneka ari byinshi no kugara akaba yagenda akiba muri Dortmund yakinaga muri 6 muri Newcastle nabwazamo yaje muri 6 ariko bisana bitagenda bifirenga aho mutoza rero Irawola uyu waje mbere ko ajya muri Volcano avuye muri Sociedad niwe wamuremenye mu kugira kuko nanone Jabi Alonso atanga amutanga igitekerezo 2021 yasabaga abatoza bose batozaga Sociedad kumwimbura umwanya yego ati mu muvana imbere ya defenseur ajye imbere gato defenseur ni Jabi Alonso atanga igitekerezo gitozaga Sociedad ya B mu mukure kuri 6 ahubwo mwigize 6 undi 6 uri tipik nubwo afasha ariko ntabwo ati ubushobozi afite bwo gufasha gutwara baro uyigeza muri mu basatira iyo service Sociedad irayibura kandi ifite uwo muntu nibwo rero umwana nkaza ubumendi yaje guhabwa umwanya arazamuka aza kumufasha ikintu gihari inoyero ya 2024 yikuyo nk'agatambaro kari gakingije wenda ubwiza bw'impano ye ntabwo ari umukino wabanzaga mu ikipe y'igihugu ya Espagne ariko mu mikino 7 yabashije gukina muri iki gikombe cy'Uburayi yaremye uburyo bune bufatika yinjiye mu kibuga atsinda igitego kimwe yatanze za passes zigera ku bantu zigera kuri 129 uyu musore yakoze tackle enye ziba successful yakuye avuye mu kigo akoze amakosa 9 muri iyo mikino 7 minota yahawe yayikoresheje neza yayikoresheje neza ni kintu n'ari mushakamo n'umukinyi twavuga akakuze myaka 28 n'umukinyi uza novuga ngo ni wa mukinyi uri muri kontrare ya nyuma ya kariyeri yego n'umukinyi uza ubwa kontrare y'imyaka 5 ukabuze uko azagufasha kugeza ku myaka 33 nyuma yaho ngaho yabari ya wine iryo ishaje ikuze ukajyaho umwongera wa mwaka urebye ariko none comportementaze eske wese comportement ishora kutuma aba muri groupe mpaka kazahasazira cyangwa se gatuma atanahaguma bijyanye eske no muntu nituramo gatugize mu gihe cyo kugabanya imishahara bijyanye nuko amaze gukora zabyumva yemera kugumana yego
aza aracyadufasha mu gihugu ubushobozi mu kibuga yego niwe wa mwaka umwe mugiye no mu negosia umwongera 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 ubwo rero Arsenal none yabivuze ngo tugiye muri profile nyayo ya Granit twatakaje icyo ngicyo rero ku mafana Arsenal atabyumva kagyango wenda ni transfer yoroheye ikipe Arsenal kuba yikora mu buryo bworoshye kuko ni isoko bahuriyeho ni ikipe FC Barcelona ndetse n'ikipe ya Atletico de Madrid uyu musore ibyo biri ku murongo cyangwa se ikipe imwifuza ifite imbaraga izikigomba gukora release clause ni miliyoni 55 z'amayero z'amapoundi washya mu mayero ni 35 ubwo rero urumva ko aya makipe akora atatu nubundi biraza gutuma release clause ishobora kuza kuba yakubahirizwa mu gihe cyose amakipe yose yakomeje kumwifuza ariko mu gihe asigamo nk'ikipe imwe bashobora kuba ari igiciro cy'aba negotiable bakaba bajya munsi gatoya umukinnyi wundi nawe bivuga ko Arsenal ya ndabona bitaza kugora Arsenal kubera amasezerano ya release clause kuko uyu musore n'undi contract izaranye mu kwezi kwa tariki ya 23 umwaka utaha asigaje umwaka umwe rero nago nawe mu bigano byo kongera amasezerano urabona ko atarimo yohereza Sociedad kuhita amatwi cyane kubera ko haje amandi mahofa burya miliyoni 60 ku muntu udasanzwe ku muntu utari yo release clause bishobora kuba yakora umuntu agifite mu kota myaka nk'ibiri itatu ikintu cyo umwaka umwe ikintu desani nabara kubwira ati iyi niyo last dance ikintu desani ya propose naye amakipe yandi muri Espagne yababyinjiyemo nago zira kaba yagora Barcelona ntiyayatanga ni nabahumure ubwo rero Arsenal sigeye yonyine igiciro kiraza kuba kijya kumeza abaganire barajya kumeza abaganire ku giciro cyo kugira ngo asoke muri equipe ya Sociedad ngibyo kurandwa equipe ya Arsenal ku bijyanye na Carafiori yavuzwe bakimara gusezererwa kuko nawe ni izina rigaragaye cyane cyane ribifashijwemo n'imyitwarire ye mu gikombe cy'Uburayi ariko ni equipe y'igihugu y'Ubutaliyani Ricardo Carafiori aramakuru avuga ko Arsenal bijyanye n'igiciro kimukura muri Bologna bijyanye n'ibyo Bologna nayo yakwemerera ama equipe yanyuzemo Arsenal kirimo kubigendamo gakeye kuko na za Bologna ziba zisaba ngo mwongere niba natwe ari tuzajya gutanga agafaranga hamwe ni muduha amafaranga afatika kuko tuzajya guhimura muri musonga ati tujye muri ntuze tubahe tujye mu amasipiri turumva za amafaranga za bashize Nizo gahunda kuri Mikel Arteta ariko ibindi bitari ibyo ngibyo ibindi umusore twa Victor Gyokeres Arsenal yamugiyeho imaze kubona ko camp ya Vitos men yamaze gutekereza kugipa kujya muri Paris Saint-Germain turabitura ariko ashakamo ubusiye kabiri ariko ubundi bwo buryo ngo iminsi yarishize rwose Arteta na boss we bacungira hafi bya Vitesse rutazamo baramukeneye mu buryo bugaragara oya biragaragara ni nawe pirutire gabo n'Arsenal zamo arakenewe none ahangaha niwe ni Arsenal yagora rutazamo ntigurundi ikabirekeye abantu batuze yabiguze muri priority abantu batuze kuko abandi baza nabo kongera muri squad yego squad players ariko rutazamo arakenewe cyane ukina hari imbere kwenyine aho ngaho ni kurandwa ikipe ya Arsenal mikino yabo ya pre-season nayo kera Arteta ntago turamubona neza ariko imyitozo yaratangiye imyitozo barayitangiye tangira n'undi wa muri Espagne ni wagiye bakiye bake bakagenda bigaba bakagenda ariko hari indi nkuru ya Sport Witness isoko ivuga ko nanone Arsenal yaba nayo itakangwa n'igiciro cy'uyu musore yitwa Nico Williams ko ngo mu gihe cyose umukinnyi atarenze 60 ashoboye ngo burya ni munsi y'imyaka 20 Arsenal iba yajyaye Eh n'undi muri amakipe agomba gutanga competition kuri Barcelona harimo Arsenal na Manchester United rwose yavuze ko ngo na nabantu ba abaskot Barcelona bari muri Espagne bari bakunze kurikirana bya Nico Williams kenshi kuko Barcelona bivuga ko imbogamizi ishobora kuzaba amakipe abiri mu Bwongereza bakunda kujya bazinzi ariko ni Manchester United ni ikipe ya Arsenal bivuga ko ishobora kuzatanga bid yose aziko kuri uyu musore ndetse no kuba yasezeranwa imishahara imeze neza n'umuryango we akaba hari ibindi bawasezeranwa Barcelona kashobora kuba rewe yagorerwa ariko ubona ko none Barcelona imaze gutera intambwe mu gutsinzira umutima w'uyu musore Eh gusa atizufise Arsenal TV muri mwe Beni nuko muri babasore bayo babiri batazigira hano umwanya na rimwe barimo n'uyu muhungu Nelson twagarutseho Reece Nelson Reece Nelson ngo ikipe ya full ya West Ham ya mu prefera muri uyu mugabo mushyashya waje kwitoza Lopetegui Reece Nelson hanyuma mugenzi we mucangaranye nimero 10 mu mugongo we akabona ko muri we Smith Rowe muri West Ham nako muri Fulham we yaje muri Fulham Fulham Crystal Palace bari yo media ya mbere iyo ngo yagura umuntu ariko imaze kumenya ibya Eze ariko Fulham iyo ngo yitayari ni nako kandi na nketi yarajya muri abajyanama ba Ramsdale nabo bambwira bati nawe tekereza hazaza hawe mwaka utamara kuko ntuzaba muri Arsenal yego Aaron Ramsdale nayo inama zatangiye kumubana nyinshi Aya muzamu aronera muzderi we uretse ko
Arsenal ikwiye no kwitwara bakwikwitwara nk'ababyeyi. Kabisa none ramuzindinga abajya namambwiye ati rwose ubashije kureba sohoka muri Arsenal. Kuri Arsenal ujya wibuka uyu muzamu w'umunyargentine. Emiliano Martinez. Martinez yagiye nababaye cyane rekagera aho ngaho anakoroga abantu ntagire n'icyo abapimira. Avati gena kuriya. Ubuzima bwanje bwose umupira nawukina aha. Niho nabaye. Namahirwe nari mbonye ntacyo mwambonyemo koko ku buryo mwumva. Mwe kugenda. Oya cyo giye yarare Martinez yarageza aho ubona ko ari n'umuntu muri we utari pfana. Aravati gena ngo nkwiriye ibyo nkoze aha ngaha mukwiriye nabikoze nta muntu wari wabinkekeraga mu mpaya mahirwe nyabyaje umusaruro. Ni mundeke nyine abari gutangira umwaka w'imikino nyine. Ntibabyumva bati Renault hano. Batoya tudufite Renault urabona uramudaje wa mushobora kwera. Ariko birangiraho kugira ngo Arsenal ihombe iramurekura aragenda. Ubu numwe mubaza mubeza bari kwisa. Emiliano Martinez. Uhamagaye rwose mubashoreye ari imbere cya. Uyu mugabo rero witwa Ronald Ramsdell. Nawe niko bimeze ashaka hanaki. Niyo yaba ari Ipswich Town basi. Ariko akaba ari anaction. Akina. Ariko ni kasonga mufite uyu mwanya. Popo aravunika cyane. Popo aravunika amaze kugira. Popo gifite imyaka 34. Eh da bravo karani predictable. Eh. Ni kasonga mwijeje umwanya rwose. Yaje kwikinira kwa Newcastle. Kwa nimba Arsenal nayo amaze kubookinga medical y'umwana wabo yutomi byo uvi muri Ajax. Tumi Arsenal arayikoraho. Setford. Agomba kwikoreje. Bamurekera muzidara agende rwose nta muntu uzamuveba. Hakintu abantu bazaba bavuga bati Ramsdell ikintu cyamutsinze impamvu zamukuye mwizamu ntago bazizi neza nako impamvu zamukuye mwizamu hari mwezi zisobanuka bamwe bakabyumva abandi ntibabyumve ariko ni yagendera amahoro agende ajye gushaka umwanya tara ya Ramsdell kuyicaza no kumuhemukira eh yacyari na muto kanaryana kandi aracyari muto kandi ubona ko inyuma ya David Raya rwose Ramsdell yazategereza imyaka myinshi nko kongereza akazi yase Ramsdell gutozwa na Teta kwenewe eh Raya cyangwa David Raya nyine gutozwa n'umwe no. Ari gakara kanoni kabura. Oya, Mpyisiwanyu. Shyakara ari kurwanira. Mpyisiwanyu se. Eh, abanyarwanda bavuga Mpyisiwanyu ari kurya kurunda. Ndazaguhirika bona bamere. Eh. Agiye kwinjiza bona bamere. Ikipe Paris Saint-Germain mu gihugu cy'u Faransa